Ministeri y'Ubuhinzi n'Ubworozi ibinyujije mu kigo cyayo gishinzwe guteza imbere ibikomoka ku buhinzi byoherezwa mu mahanga na EBU. Nayo yemeza ko ubu buhinzi butwikiriye harimo n'ubu bukorerwa mu nzu bufite inyungu ihagije kandi ko ari bwo bukenewe mu bihugu bifite ubuhinzi bushingiye ku kirere. Ni ukuvuga ubu busanzwe bukorwa mu Rwanda aho bacunganwa n'izuba n'imvura. Ubu buhinzi butwikiriye ngo bwakemura ikibazo gihari nk'uko bisobanurwa na Nsanza Baganwa Epimake ushinzwe guteza imbere ubuhinzi bw'imboga, imbuto n'indabo muri Naebu, ari nabwo buhinzi usanga ahanini mu nzu. Ubuhinzi buhingwa mu mazu cyangwa buhingwa hatwikiriye mu cyongereza tubyita protected agriculture muri rusange, n'ubuhinzi bugezweho. Greenhouse ni kimwe ni umwe muri ubwo buhinzi, ariko hariho n'ubundi bumeze nkabwo cyangwa se yenda bidahuje ibiciro, harimo kuba abantu bahinga bagatwikira n'amasashe cyangwa se bagatwikira na za n'utuntu tumeze nka mustikeri bituma ibihingwa biba bihinze bitwikiriye biri protected. Niyo mpamvu bita protected agriculture. Ubwo buhinzi rero ni ubuhinzi bwateye imbere cyane mu bihugu bikunze kugira ihindagurika ry'ibihe bya cyane, kuko buryo bihingwa nabyo bikenera ahantu hatabishyira kuri stress, niba ariko navuga ahantu hatuma byisanzura bigashobora gukura neza. Buriya buhinzi bwo mu mazu rero, haba muri greenhouse, haba matanos, ibintu bitwikiriye, ni ubuhinzi butuma ibihingwa bikura neza, ndetse uretse no gukura neza bigatuma bikura bifite umwimerere, kuko urumva ntibiba byaravuweho n'izuba cyane cyangwa se ahantu nk'ahantu hakonje cyane, ntibiba byaragiweho byarishwe n'imbeho cyane. Akaba ari ubuhinzi rero bugezweho, kandi ubona ko n'inaha ngaha bwatangiye kujya abantu bagatangira kubyitabira ndetse no gushoramo imari, kuko umusaruro uboneka ku butaka wahinze aba ari umusaruro mwinshi. Akaba ari ubuhinzi bufite akamaro cyane, kuko nubwo yenda busaba igishoro kinini kuruta guhinga mu murima hanze byonyine, ni ubuhinzi bigaragara yuko bufite akamaro cyane butandukanye no guhinga hanze gusa bisanzwe. Haribazwa impamvu ubu buhinzi butaratera imbere mu Rwanda, niba ari bwo bwafasha kuzamura urwego rw'ubuhinzi. Ariko ikigo Naebu kivuga ko ubushobozi buri hejuru busabwa mu gutangira uyu mushinga butapfa kubonwa na bose. Ikindi ngo ni ubumenyi buke, ariko Ministeri y'Ubuhinzi n'Ubworozi ngo hari icyo iri kubikoraho, harimo ko hari ikigo kibyigisha kigiye gutangira mu Rwanda. Ibyo biterwa n'ukuntu umuntu yabyitayeho, ariko nanone n'ubumenyi. Ni nayo mpamvu tumaze kubona nyine ukuntu abantu babyitabiriye, ndetse nk'uko bivuze hakagira n'abo bigenda binanira ku mpamvu zitandukanye. Hari impamvu zitandukanye zagiye zituma abantu zishobora gutuma abantu babinanirwa. Ushobora kugura, wajya kugura ukagura idafite greenhouse, itajyanye n'ahantu ugiye kuyishyira, ukagura itwikiriye hose kandi ahantu hashyushye, ukwiriye kugura izajya ifunguka ikinjiza umuyaga, ukaba wayigura ukaba ntiwite ku ndwara, kuko kurwanya indwara zikazamo icyo gihe ntabwo ushobora kongera guhingamo. Ni ibintu bitandukanye rero, niyo mpamvu muri Ministeri y'Ubuhinzi n'Ubworozi twagiranye amasezerano n'igihugu cya Israel giteye imbere muri bene ubwo buhinzi, yo gushyiraho ikigo cyo kwigisha cy'amahugurwa twakise Center of Excellence, kizaba hariya ku Murindi ahasanzwe babemerera bamurika y'ubuhinzi. Icyo kigo kikazigisha izi tekinoloji zitandukanye, muri za greenhouse, mu bizindi ziciye bugufi za tunnels, mu guhinga hanze. Noneho icyo gihe abahinzi bakazajya baza bakareba itandukaniro, bakareba bakavuga bati iyo uhinze muri greenhouse no kwerekana n'ibiciro ndetse n'igishoro n'urwunguko. Iyo uhinze muri greenhouse weza ibi n'ibi, iyo uhinze hanze weza ibi n'ibi, iyo ushyizemo imbaraga zimeze gutya weza ibi n'ibi. Ku buryo tubona ko ari ikintu ibyo ngibyo uvuga byo byahagiye byahangaye mwagiye mubona bikabananira, bishobora kuba byananiye kubera kutamenya inyungu zabyo. Ariko nitumara gushyiraho icyo kigo kirenda gutangira, twamaze gusinya amasezerano y'ubufatanye,
n'igihugu cya Isiraheli ndetse n'abatekinisiye bazafasha mu gushyiraho icyo kigo bamaze guhugurwa ku buryo tubona twasanze ari ikintu tugomba gushyiramo imbaraga kugira ngo ubu buhinzi butarebera ku kirere bushobore gutezwa imbere. Tukaba tubona yuko dukeneye kwigisha abahinzi, dukeneye kwigisha abantu bakeneye gushora imari, tubagaragariza ibintu birimo amafaranga, bishobora kuzana amafaranga mu buhinzi, tugahindura uko twari dusanzwe tubikora mu buryo bwa gakondo. Naibu kivuga ko hari ubufasha busanzwe buhabwa abahinzi, harimo no guhabwa ifumbire yaba mu buryo bw'inguzanyo cyangwa ku giciro gito. Gusa aho kugira ngo bamwe batangire umushinga ntibawurangize, ngo bakwiriye kugisha inama iki kigo kandi ngo kiteguye kubafasha. Gufasha abahinzi n'uri turikora ibyo navuga by'amahugurwa cyangwa se nk'uko tuvugana n'abaterankunga batandukanye kugira ngo badufashe mu guteza imbere ubuhinzi, ibyo turabikora. Ariko n'ikindi gishya, ariko abahinzi benshi bahinga imboga n'imbuto barabizi yuko amafumbire ajya ku mboga nayo yagiye muri nkunganire, bivuga yuko bashobora kubona amafumbire ku buryo bworoshye bitandukanye n'ukuntu yari imeze iminsi yashize badashobora kuyabona. Numva iyo ni inkunga ikomeye Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi yashyize muri uru rwego rw'ubuhinzi. Ikindi ni uko iyo abantu batwiyambaje batugisha inama, tubagira inama kandi ndetse nanabakangurira kugira ngo wenda n'abagiye kugura izo za green, nk'umuntu akaba afite umushinga wo kugira ngo ayikore, bajye batwegera bakatubaza se ubundi ikwije ibyangombwa, ikwije ubuziranenge, itazantwikira imyaka cyangwa se ntazagira gutya ngo nsange birimo byose byarwaye igombye kuba yubatse ite. Nabyo twaya tubagira inama, dufite udutabo tw'imfashanyigisho twakoze kandi nk'uko nabivuze n'icyo kigo nikimara kujyaho tuzategura n'izindi mfashanyigisho ndetse no gutegura amahugurwa atandukanye. Ibi byose bikaba biri mu bufasha bwo kugira ngo dushobore guteza imbere ubuhinzi butari bwa bundi bwa gakondo. Jacques Tuishimi, uyu ni umwagoronomi mu kigo cy'Abaholande gitanga amahugurwa ku buhinzi bugezweho bukorerwa mu nzu Holland Green Tech. Mu mahugurwa bari guha aba bahinzi bo mu Rwanda, aravuga ko abahinzi bashobora kubona umusaruro mwinshi bakoresheje ubutaka buto. Yemeza ko abahinzi bari kubyumva cyane ko ngo benshi bagiye banabibona, ngo barabyigishwa mu buryo bugezweho kandi bafite inyota yo kubimenya. Gusa ngo biragoye ku muhinzi umwe apfe kubyikorera, ariko bishyize hamwe ngo birashoboka. Aya ni amahugurwa yateguwe ni kampani kugira ngo dushobore kwegera abahinzi dukorana nabo, cyane cyane tubahugura mu buryo bwo kuva mu buhinzi bwa gakondo bumwe budatanga umusaruro uhagije bakabukora nka business, cyane cyane bakoresheje n'iterambere rigezweho gukoresha ama greenhouse, ndavuga aya mazu bahingamo, bikabafasha kongera umusaruro kandi bakoresheje ubutaka buto. Nicyo rero cyaduhuje uyu munsi, twatumije abahinzi batandukanye bavuye mu mpande zinyuranye z'igihugu kugira ngo duhure nabo tuganire batubwire ibyo bakeneye mu rwego rwo kongera umusaruro wabo, ariko natwe tubasobanurire neza ibijyanye n'iterambere rigezweho mu buhinzi hakoreshejwe ayo ma greenhouse nakubwiraga. Barabyumva kubera ko bamwe bagiye babibona mu mpande zitandukanye, hari bamwe babitangiye uretse ko ama greenhouse bakoresha gatandukanye nayo kuri ubu ngubu turi gukoresha. Twe dukoresha ama greenhouse akoreshwamo na ama machine, ama computer. So aho byoroshye kugabanya abakozi, ntago ukeneye kujya gufungura amazi mu imbere muri ibyo bizu, ibyo byose bikoreshwa n'ama computer. Ama computer amenya igihe cyo gufunga amadirishya kugira ngo ubushyuhe bugume mu imbere cyangwa gufunga kugira ngo umwuka winjire. Ugasanga rero ni iterambere rigenda riza kubera ko ibyo byo mu Rwanda ntago twari dusanzwe tubikoresha, ari kubona bafite inyota yo kubimenya ndetse no kubikoresha cyane kubera ko babona ko koko bishobora kongera umusaruro.
ubu birashoboka ku muhinzi woroheje cyangwa umwe ntibisaba ukomeye cyangwa benshi bishyize hamwe ba ku muhinzi umwe biragoye ntago navuga koko byoroshye ariko icyo tubasaba nuko bashobora kwishyira hamwe haba mu makoperative cyangwa amakampani bagahera kuri imwe imwe buhoro buhoro n'ibindi byose bashobora kubigeraho ariko kwishyira hamwe nicyo cyambere niho bashobora kubigeraho vuba ntabwo bihenze cyane birahenze kubera ko burya akeza kabagahenze birahenze ariko nabwo ntago bivuze ko badashobora kubigura nta nubwo bivuze ko badashobora kubikoresha kubera ko no kwishyira hamwe gusa kugira ngo bunganirane bityo n'ubushobozi bushobore kugera ku rugero rwo kubikoresha kugenda tugana ku musozo ibi bishobora gufasha guhindura ubuhinzi bwo mu Rwanda ku buryo bushobora kuba business noneho birashoboka cyane kubera ko usanga umusaruro ushobora gukura muri iyo nzu n'umusaruro mwinshi pe kandi ku butaka buto ibyo rero bigatuma imbaraga ukoresha nazo ninye urumva ko ibyinshi bikorwa nayo ma machine ama computer tuba twasizemo afungura amazi akamenya igihe cyo gufunga amadirishya igihe byose ugasanga bigabanya imirimo ugasanga umuntu ashobora gukora ibindi nibyo ngibyo abikurikirana kandi ugasanga umusaruro ukuyemo bitewe n'uko ibihingo wahinzemo birinze nta dukoko turi bupe kubifata ku buryo bworoheje ugasanga ko wizeye koko umusaruro kandi usa neza ukenewe ku isoko cyane ko n'amasoko arahari menshi cyane Jacques Tuyishimi avuga ko ubu buhinzi bukoresheje mudasobwa butaratera imbere mu Rwanda ariko ngo birashoboka ko muzatera imbere kuko mu bindi bihugu barabukoresha bigakunda ngo nta gihingwa kitakwera muri greenhouse ariko ngo ibyiza ni ukureba igikenewe ku isoko kandi gitanga umusaruro akabiri icyo uhingamo ntabwo ubu ngubu kugeza ubu mu Rwanda hari umuntu umwe gusa wabitangiye izo greenhouse zirimo ama computer ariko ntekereza ko nawe mushobora kuzamusura mukareba ubu arimo asarura ni ibintu byiza cyane ku buryo rero nabandi ntekereza ko naba bahinzi twahuye nabo uyu munsi bari kureberaho ndetse bavuga ati koko nibyo twari dukeneye ugasanga arakubwiye ngo reka tugende turebe ku bushobozi bwacu bumeze turebe uburyo dushobora kwishyira hamwe bityo natwe dushobore kugera ku gikorwa nk'iki ngiki twe icyo dushaka kwerekana bino byatangiriye mu bihugu byo hanze byateye imbere turashaka kwerekana ko n'ahandi hose birashoboka kubera ko izo greenhouse ntago zakorewe guhingwamo mu bihugu by'Iburayi cyangwa ahandi no muri Afurika birashoboka n'icyo ngicyo nicyo twaje kwerekana abahinzi kuri uyu munsi hari ibihingwa koko bitanga umusaruro mwinshi icyo turebaho nta gihingwa mu byukuri kigenewe kujya muri greenhouse ibihingwa byose byinshi bishobora kujyamo cyane cyane muri mu mboga indabo ariko iyo ugiye guhitamo icyo guhinga ureba igishobora gutanga umusaruro mwinshi kandi n'igikenewe ku isoko ugasanga rero nk'ubu hano nk'uko mwabonye umuhinzi wa hano we yatangiranye na poivro n'inyanya kubera ko ubu nibyo bikenewe cyane ku isoko ntekereza ko buhoro buhoro agenda areba igikenewe ku isoko akaba ari cyo ahingamo ariko muri rusange ibihingwa byinshi bishobora kujyamo Kwambaze Jacques agurunome w'umurenge wa Mbogo mu karere ka Rulindo nawe wahawe aya mahugurwa arahamye ko ubu buhinzi bushobora guhindura imibereho y'abahinzi mu Rwanda ibi ngo agiye kubyigisha abahinzi ku murenge kandi ngo bizashoboka yizeye ko abahinzi bazabyumva na amahugurwa yarajyanye n'ubuhinzi cyane cyane ubuhinzi n'ubworozi gukoresha ubuhinzi dukoresheje greenhouse ndetse twabonye n'ubuhinzi bw'inkoko kabashije kureba uko bikorwa muri rusange ni ibintu byiza cyane kuko ari ubuhinzi buteye imbere cyane ko twabonye ko ukoresheje greenhouse umusaruro uriyongera cyane ukabona amafaranga menshi giye guhera ku makoperative cyane ko mu Rwanda dufite gahunda yo guteza imbere amakoperative turahera mu makoperative y'ubuhinzi turayafite tuyigisha uburyo bakoresha greenhouse mu buhinzi kugira ngo abone amafaranga menshi cyane bizahindura ubuhinzi cyane kubera ko byagaragaye ko bitanga umusaruro uri hejuru mwinshi cyane ku buryo ndetse n'umusaruro mwiza cyane ugereranyije n'ubuhinzi twakoraga twabonye greenhouse itanga umusaruro wo mu rwego rwo hejuru mwiza cyane bigaragara ko ku isoko ufite amafaranga agaragara bizashoboka kubera ko na gahunda ya guverinoma
leta iradufasha cyane mu buhinzi yurebye nk'ukuntu leta itugabanyiriza amafumbire ikabasha kwishyurira abaturage ibijyanye n'amafumbire ndetse n'inyongera musaruro ndetse u Rwanda ruzana n'imbuto z'indobanure zihagije ku buryo tubona umusaruro uziyongera cyane cyane ibijyanye n'imboga indawo ndetse Nuko mwabyiboneye rero ubuhinzi bwo mu nzu n'ubuhinzi bwiza kandi bufasha ababuhinga kubamaze kubisobanukirwa bavuga yuko butandukanye burundu n'ubuhinzi busanzwe bwo hanze mwabyiboneye rero kandi mwiyumviye n'umumaro wabyo reka rero tubashimire mwese mwabanye natwe muri gahunda za Royal TV by'umwihariko mu kiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi twari mu karere ka Rulindo aho twaganiriye n'abahinzi bakorera ubuhinzi mu nzu ibyo bita Greenhouse reka mbarare ikiganiro cy'ubutaha Imana ibarinde